Gisagara ni akarere ka mbere mu majyepfo Rwanda kuva kabaho kagezemo kaburimbo katagiragaho abantu bashobora kurara. In summary, dushusho y'akarere bihagaze bite kwerukayo na Remina n'abandi? Twari turiyo BTN twari twabasuye kugira ngo turebe mu by'ukuri iterambere ry'akarere kamaze kugeraho ni irihe, tuganira n'abaturage, tuganira n'umuyobozi w'akarere ndetse n'inzego zitandukanye, tunarebera hamwe ibimwe mu bikorwa remezo bimaze kuzamuka. Nibyo koko na akarere katabagamo umuhanda wa kaburimbo na rimwe na rizima mu buzima bwako, n'ubu ngubi hari ntago bari bayitaha, nubwo ihari ubwo twajyagayo niyo twanyuzemo ntirataho, ariko iri mu bikorwa bya nyuma byo guteraho indabyo ndetse n'ibyatsi bimwe byo ku muhanda kugira ngo bifate amazi. Ahangaha rero tugiye kugaruka wenda ku bikorwa bibiri bimwe mu bigaragaza iterambere ry'akarere. Iyi ni hoteli yitwa Montana, umuhungu wanyu Remi arayizi cyane, yayibayemo ibikomere cyane. Cyane nawe urabyumva, hanyuma batavanze ngo vangemo na piscine yibagiye. Uriya ntabwo wamushobora, yahagira ibihe byiza. Ino hoteli ni hoteli ubona benshi bajyagayo, akarere kakajya kubacumbikisha izihuye. Babaga muri Kerede n'ubundi cyane rwose, urumva kuba abashyitsi bagusura ukajya kubakirira ahandi cyari ikibazo gikomeye. Ariko baravuga bati kuba dufite iyi hoteli, ni hoteli iri ku rwego rwiza rushimishije ugereranyije naho aka karere kariya. Bakubyumba bafite resitora nziza cyane igezweho, twerekeze ku ruganda rukora imitobe cyane ku buryo bwanako. Ibi byose bavuga yuko ibi byose byahinduye iki ku mibereho y'umuturage. Icya mbere birumvikana ni bino hoteli hari yinjiza amafaranga, kandi abayikoramo twaraganiye bose ni abaturage baho ngaho. Iryo ni ikintu cyiza cya mbere wenda kiriho. Icya kabiri, ubucuruzi buriyongera, abakerarugendo bariyongera, kuko niba avuga ati sindi ubonaho ndara akigira ahandi, niba bagucumbikishiriza Huye amafaranga ari buze kuguma muri Huye. Ariko kuri ubu ngubu amafaranga ari hagati mu baturage, niyo bayazanye ni Abanyagisagara bayarya. Hanyuma ari ikindi cy'uruganda bafite. Mu minsi yashize umukuru w'igihugu ubwo yari arimo yiyamamaza yarabasuye bamugezaho ikibazo gikomeye cy'uko bafite umusaruro w'ibitoki ariko babura icyo babikoza. Baravuga bati nyakubahwa mudufashe tube twakora uruganda rw'inzoga. Arababwira ati icyaba cyiza ni mubanze mwenge uwo mutobe nawo muwugeze ku isoko. Barabikoze rero, uko batangiriye kuri uwo mutobe kugeza kuri izi saha bamaze kugera ku rwego ubona ko rushimishije. Iyo urebye iterambere ry'uru ruganda, abaturage baravuga bati twagize amahirwe, ibitoki byacu ntibigipfa ubusa n'uwo mutobe. Barawukora, uruganda rwitwa Gabi, ni Gisagara Agrobusiness Industries, rutunganya ibyo bitoki rukabikuramo umutobe ndetse n'urwagwa. Umuyobozi w'akarere ka Gisagara rero Celeste ubwo twaganiraga ngira ngo nugerayo na nyota izakwicirayo, yaravuze ati uru ruganda ruri gutanga umusaruro mwiza kandi ukomeye, aho yavuze yuko rutagihaza abaturage gusa ba Gisagara, runarenga rugahaza noneho no hanze. Aho yavugaga ati nuko ari COVID twari twanditanye no utundi turere tubigireho iki, ubundi nanagushimira akanya kawe. Itusoreza nyine kuri mituweli akarere ka Gisagara kaza imbere kugeza ubu ngubu bari kuri 93 n'ibice 5%. 90 nibo bamwe mu gihugu ndabize. Utundi turere tubigireho iki, bakoresheje irihe banga? Ikintu turere dukwiriye kubigiraho cya mbere nuko dukwiye kumanuka tukegera abaturage. Nicyo gihe tujyayo twasanze meya rwose ari ahantu hasi mu mukoci, ukuntu yagiye kuganirizayo abaturage bari bakeya cyane rwose, n'ahantu mu kabande yahagiye kubera kamera yarabonye kamera. Twagiye tumusangayo adusanga ariyo n'abaturage, ubona ko ari bake. Urabona abameya benshi akunda kujya ahantu ari buze guhura n'abaturage benshi, ariko wabonaga ari bake, ariko yamanutse aragenda arabigira kugira ngo baganire. Turagushimiye cyane reka dutumikire ivurogorwa kumwimerere duhita tunabakira. Ndagushimiye cyane Kevin, umuhate buriya uzadukoremo akadokumentaire kugira ngo n'utundi turere tubigireho. Celeste umunsi bazongere, reka mwohereze kuri majagu muhanda uze umeze neza ugire hose. Oya, hari n'utundi duce bavuga yuko bazashyira.